Yes, nkuko mubibona tubifurije ibihe byiza ikaze ku mvune zacu Jado TV niko iyi channel tuyita ni nako dushaka ko muyita imvune zacu Jado TV ni TV nashyizeho ubwanjye mu rwego kugira ngo njye nganira n'abakunzi banjye abakurikirana ibiganiro nzashyiraho byose umunsi ku munsi icyo nagusaba ni ugukanda subscribe ugakora share ugakanda like ukajya muri comment ukatubwira uko wumva ibintu no gushaka ibintu bizakorwamo mbere iyi channel nyishinga nari nabanje kuyita Zero to Hero Jado TV ariko nyuma bitewe n'abakunzi bacu ibyo bagiye badusaba byabaye ngombwa ko duhindura tugashyira amazina yoroshye mu rwego kugira ngo biborohere byorohere buri wese kuzabasha gukurikirana neza mu buryo bworoshye ni imvune zacu Jado TV nkuko nabivuze burya mu buzima bwa buri munsi tubamo umunsi ku munsi aho tugenda guhera umwana avutse kugeza akuze hari inzira nyinshi zigiye zitandukanye agenda anyuramo ku buryo bisaba ko umunsi ku munsi agira ukwihangana avunika mu rwego rwo kugira ngo azabe umugabo kandi uhamye azavemo umugore uhamye azavemo umuntu ukomeye tujye tumubona uyu munsi tumwita umukire kandi wenda yari umuntu woroheje mu buzima butanzwe imvune zacu Jado TV rero ndagushishikariza ko nawe ari iyawe kuko ni uburenganzira bwawe tuzagusanga aho uri tukuganize uduhe ubuhamya bugiye butandukanye ku bintu wawe waraciyemo ese nk'urugero niba uri umuntu ufite imodoka iyo modoka ntabwo wabyutse mu buriri uyu munsi ngo ubu uyifite oya ahubwo byaturutse mu gukora cyane mu kwiyuha cyunzwe wabanje ku igare ujya kuri moto uyu munsi ugeze ku modoka imvune zacu Jado TV rero mu kugira ngo dusabane n'abantu benshi bagiye batandukanye tuzifashisha ingero z'abantu ku giti cyabo ntabwo ari njye uzabyivugira ni mwebwe bakunzi b'imvune zacu Jado TV muzaduha ayo makuru yose n'ibindi bigiye bitandukanye iyo tuvuze imvune zacu Jado TV ntabwo ari njye uba ushatse kwivuga ahubwo ni wowe hari abantu benshi bakeneye inama mu buzima bwa buri munsi uyu munsi akaba abayeho ariko yibaza ngo ejo bizamera bite akeneye umuntu wo kumwigisha akeneye umuntu yigiraho akeneye umuntu azafata nka role model mu buzima bwe bwa buri munsi tuvuge nk'urugero nitubona nk'umwarimu tukamuganiza tukamubaza ati imvune zawe ni izihe mwarimu ashobora kugusobanura ati imvune zo kwigisha umunyeshuri agafata akimuka akava mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu akajya segondere akajya kaminuza akarangiza akajya mu buzima bwo hanze uyu munsi akari we dufite w'umuyobozi ukomeye ari umudepite cyangwa umuminisitiri n'abandi cyangwa umucuruzi ukomeye just nicyo gisobanuro cy'imvune zacu duhereye kuri mwarimu dushobora kugenda tukajya nko ku mumotari umumotari mu muhanda ugiye kumuganiza ukareba moto nshyashya afite ushobora kwibwira ko wenda yabyutse mu gitondo akayitoragura ariko iyo akubwira ashobora kukubwira ati nacuruje ubunyobwa imyaka ibiri cyangwa itatu akabase k'ubunyobwa ku muhanda nta muntu utazi ubunyobwa nyuma mbivamo ngura igare njya mu kunyonga mba umunyonzi mbikora imyaka ibiri cyangwa itatu uyu munsi wa none nicaye kuri iyi moto ariko byamfashe imyaka itanu cyangwa itandatu kugira ngo iyi moto nyibone ibyo byose bituruka mu mvune zacu Jado TV n'izindi ngero nyinshi tuzagenda tubona n'abantu tuzagenda dusura kuri tere baduhamagaye tuzagenda tuganira byinshi kandi byiza nanjye ubwanjye nko ku magazi imbere yanyu kugira ngo nkore iyi channel byantwaye igihe kirekire manza kubitekereza no kugira ngo mbyaccessinge cyangwa se mbigereho uyu munsi w'aka kanya nkaba ndi kuri cano nkaba mfite TV icya kabiri no gutinyuka kuza imbere y'abantu kumva ko hari icyo na iyo tuvuze imvune zacu Jado TV ntabwo ari njye uba ushatse kwivuga ahubwo ni wowe hari abantu benshi bakeneye inama mu buzima bwa buri munsi uyu munsi akaba abayeho ariko yibaza ngo ejo bizamera bite akeneye umuntu wo kumwigisha akeneye umuntu yigiraho akeneye umuntu azafata nka role model mu buzima bwe bwa buri munsi tuvuge nk'urugero
nitubona nk'umwarimu tukamuganiza tukamubaza ati imvune zawe ni izihe mwarimu ashobora kugusobanura aho ati imvune zo kwigisha umunyeshuri agafa ibiganiro nzashyiraho byose umunsi ku munsi icyo nagusaba ni ugukanda subscribe ugakora share ugakanda like ukajya muri comment ukatubwira uko wumva ibintu no gushaka ibintu bizakorwamo mbere iyi channel nyishinga nari nabanje kuyita Zero to Hero Jado.tv ariko nyuma bitewe n'abakunzi bacu ibyo bagiye badusaba byabaye ngombwa ko duhindura tugashyira amazina yoroshye mu rwego kugira ngo biborohere byorohere buri wese kuzabasha gukurikirana neza mu buryo bworoshye ni imvune zacu Jado.tv nk'uko nabivuze buriya mu buzima bwa buri munsi tubamo umunsi ku munsi aho tugenda guhera umwana avutse kugeza akuze hari inzira nyinshi zigiye zitandukanye agenda anyuramo ku buryo bisaba ko umunsi ku munsi agira ukwihangana avunika mu rwego rwo kugira ngo azabe umugabo kandi uhamye azavemo umugore uhamye azavemo umuntu ukomeye tujye tumubona uyu munsi tumwita umukire kandi wenda yari umuntu woroheje mu buzima butanzwe imvune zacu Jado.tv rero ndagushishikariza ko nawe ari iyawe kuko ni uburenganzira bwawe tuzagusanga aho uri tukuganize utuganize uduhe ubuhamya bugiye butandukanye ku bintu wawe waraciyemo ese nk'urugero niba uri umuntu ufite imodoka iyo modoka ntabwo wabyutse mu buriri uyu munsi ngo ubu uyifite oya ahubwo byaturutse mu gukora cyane mu kwiyuha cyunzwe wabanje ku igare ujya kuri moto uyu munsi ugeze ku modoka imvune zacu Jado.tv rero mu kugira ngo dusabane n'abantu benshi bagiye batandukanye tuzifashisha ingero z'abantu ku giti cyabo ntabwo ari njye uzabyivugira ni mwebwe bakunzi b'imvune zacu Jado.tv muzaduha ayo makuru yose n'ibindi bigiye bitandukanye muzagerageza guca kuri nimero zacu za telefone ziri ku rubuga kuri WhatsApp ku mbuga nkoranyambaga zindi za imvune zacu Jado.tv kandi tuzabana neza mu bihe byose bishoboka.